ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kibagezaho ibikorwa byose bifatiye kuri ya Minisiteri nk'urwego rushyiraho politiki, amategeko ndetse n'amabwiriza bigamije guteza imbere ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho kandi amakuru ku bikorwa binyuranye by'iyo Minisiteri ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Muri iki kiganiro mushobora gukurikira uko ubucuruzi buhagaze, bwaba bw'imbere mu gihugu, ubwambukiranya imipaka cyangwa hanze y'igihugu, ndetse n'ubw'ibikomoka kuri peteroli. Ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere kivuga ku bucuruzi buciriritse bw'abanyamyuga n'abanyabukorikori, gitinyura abantu guhanga umurimo, ubucuruzi bw'inganda nto n'iziciriritse, ubw'inganda nini zihakaza abantu benshi gushakira amasoko umusaruro, ndetse n'amategeko agamije guteza imbere ubucuruzi no kurengera abaguzi. Tubahaye ikaze inshuti zacu bakunze b'ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, ikiganiro mutegurwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kuri iki cyumweru turaganira ku bucuruzi bwambukiranya imipaka. Tuzi ko ari ubucuruzi buzanira u Rwanda inyungu itari nke, cyane cyane ko bufasha mu kongera ibyoherezwa mu mahanga. Ni mu kiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, mukaba muri kumwe nk'uko bisanzwe na Vincent Makaniye ukibagezaho. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Tinyuka nawe uhange umurimo w'ubucuruzi uguhesha agaciro kandi ukaguha inyungu. Hera ku ngero z'abandi ayo ufite yose watangiye. Murararitswe rero, iki kiganiro ntikibacike. Imwe muri gahunda u Rwanda rwihaye mu rwego rwo guteza imbere ubucuruzi ni ukunoza ubucuruzi bwambukiranya imipaka, bukaba ubucuruzi bukora neza mu nzira zizwi, butanga umusoro, buzamura igihugu na ba nyirabwo. Ubucuruzi kandi bukozwe neza bufasha kongera ingano y'ibyoherezwa mu mahanga, duhereye no ku bihugu duturanye bihana imbibi n'u Rwanda. Ndetse ibi tukabihuza na gahunda ya Made in Rwanda, gahunda igamije kugabanya ibituruka mu bihugu byo hanze, hakongerwa umusaruro ku by'u Rwanda rukora, rukihaza ndetse rukanasagurira amasoko y'amahanga. Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda hamwe n'abafatanyabikorwa bayo imaze gukora inyigo ikabona neza uko ubwo bucuruzi bwambukiranya imipaka bukorwa, ingorane ziburimo, ariko cyane cyane inyungu bwabyara buramutse bunogejwe, yatangiye gahunda ndende yo gufasha ababukora kubunoza. Leta ikabaha ubujyanama, ikabafasha kwishyira hamwe, ariko ndetse ikanabashyiriraho ibikorwa remezo bibafasha gucuruza neza. Henshi ku mipaka hatangijwe imishinga yo kuhashyira mbere na mbere inyubako abakora ubwo bucuruzi bazifashisha, kuko ubona hakataje cyane mu bikorwa by'ubucuruzi. Nibyo Minisitiri y'Ubucuruzi n'Inganda Francois Kanimba avugaho. Tumaze kwegeranya imibare, twaje gusanga mu by'ukuri ibicuruzwa biva mu Rwanda bijya mu bihugu duturanye muri ubwo buryo byaranganaga na 25% y'ibicuruzwa byose u Rwanda rwohereza mu mahanga. Ugiye nk'ariya muri Rubavu aho bita kuri petite barriere, ukareba ukuntu urujya n'uruza rw'abantu buri segonde, ubona yuko ari ibintu bifite ireme, bifite n'intera. Ugiye kuri Rusizi hariya hepfo ni kimwe. Ugiye ku mipaka ya za Cyanika, za Gatuna, wenda ntabwo bifite umuvuduko umeze nkaho nari mvuze hambere, ariko niho birahari. Tugarutse by'umwihariko ku bucuruzi bukorerwa ku mupaka w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bwinjiza arenga 1/2 y'amafaranga u Rwanda rusarura mu bucuruzi bwambukiranya imipaka. I Karongi mu ntara y'Iburengerazuba naho hakorerwa ubucuruzi nk'ubwo. Umwihariko waho ni uko abakora ubwo bucuruzi akenshi bakoresha inzira y'amazi, ariko ibihakorerwa ni byinshi cyane nk'uko Minisitiri Kanimba akomeza abisobanura. Ubu ngubu imibare tugenderaho itwereka yuko umupaka hano wa Karongi uri wa gatanu mu buremere bw'ubucuruzi buca ku mipaka muri urwo rwego rw'ubucuruzi bwambukiranya imipaka. Kandi ubwo ndavuga imipaka irenga 50 ubucuruzi bukorerwaho. Ikindi kintu cyaduteye ishema kugira ngo tunihutishe gushaka uburyo bwo kubaka iri soko, ni umuvuduko twabonye
ukuntu ubucuruzi bucanuye Karongi bujya muri Kongo buri kugenda buzamuka. Mu mwaka w'2012 bwari hafi miliyoni 900 z'amafaranga y'u Rwanda ku mwaka. Mu mwaka w'2014 bwari bumaze kurenga miliyari 2 na miliyoni 200 y'amafaranga y'u Rwanda mu myaka 3 gusa. Ubu ntabwo turabona statistike za nyuma z'umwaka w'2015. Ariko dukurikije ukuntu ubucuruzi bwacu na Kongo bwazamutse mu mwaka ushize muri rusange ku gipimo kiri hafi 50%, ntabwo nshidikanya yuko umwaka ushize ubucuruzi bwambukiranya imipaka hano muri Karongi bujya iriya bushobora kuba bwararenze miliyari 3. Karongi yonyine yihariye 68% by'ubucuruzi hagati y'abaturage bakorana n'abo mu bihugu duhana imbibi. Ibi byose rero nibyo byabaye impamvu nyamukuru yo kuhashyira ibikorwa remezo. Umuhango wo kuhashyirwa ryifatizo ukaba warabaye ku itariki ya 19 Mata 2016. Uwo muhango wayobowe na Minisitiri Kanimba ubwe ari kumwe n'umukuru w'intara y'Iburengerazuba Madamu Mukandasira Karitasi, umuyobozi w'akarere ka Karongi Francis Ndayisaba n'abandi bafatanyabikorwa nk'umushinga EIF itera inkunga mu iyubakwa ry'amasoko yo ku mipaka DFID n'abandi. Abizihiza birori kuri uwo munsi bari babukereye. Iri soko rizubakwa ku nkengero z'ikiyaga cya Kivu mu murenge wa Bwishyura. Aho niho abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyane cyane abo ku kirwa cy'Ijwi basanzwe baza kugura ibicuruzwa binyuranye birimo inyama, imboga, imbuto n'imyaka isanzwe. Imirimo yo kubaka iri soko ikazatwara akayabo k'amafaranga ageze kuri miliyari 1,600,000,000, naho imirimo yo kuryubaka ikazatwara amezi 12. Proje ya cross-border muri Karongi mu byugumu cyama igizwe n'ibice bitanu by'ingenzi. Icya mbere ni igice kijyanye na kontwari y'amatungo. Amatungo dufite harimo ihene, intama, ingurube n'inkoko. Ni igice kimwe. Icya kabiri dufite inzu nini y'ubucuruzi ya etage ari umubona ibishushanyo biri hano. Kino ni in ground. No ground ni ground floor ni top floor. Pariti ya gatatu dufite inzu ya stock twita warehouse. Ni inzu mubona hano ifite metro 50x15, mu gihe iriya nzu ya etage ifite metro 96x15 z'ubugari. Indi nzu pariti ya kane dufite ni pariti ya hangari y'imboga. Isoko ry'imboga izaba ririmo deja nitse na pariti dushyiramo stoke y'ibitoki bijya muri Kongo. Deja twongeraho na n'isoko ry'ibiti. Ibiti hawe byambuka bijya muri Kongo n'ibyavayo. Pariti ya gatanu dufite kuri ka isoko ry'amatungo dufite n'agace gatoya twita ibagiro. Mchonge twita Struta House. Uyu mushinga wa cross border watangiye ukwezi kwa gatatu kuri 2024 z'uyu mwaka. Ubu tujye kumara tumaze ibyumweru 3 dutangiye, ukaba uzamara igihe kingana n'amezi 12 uhereye kuri iyo tariki yatangiriyeho. Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Ubucuruzi iyo ncamake y'uyu mushinga. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Tinyuka nawe uhange umurimo w'ubucuruzi uguhesha agaciro kandi ukaguha inyungu. Hera ku ngero z'abandi ayo ufite yose watangiye. Murararitswe rero iki kiganiro ntikibacike. Kubw'umuyobozi w'akarere ka Karongi waragira ati akarere kacu kagiye gusohoka mu bwigunge kabayemo imyaka myinshi kubera politiki mbi yihezwa. Akizere cyari gihari nibwo bwa mbere mu mateka muri uyu mwaka ndetse no mu ntangiriro z'umwaka ushize navuga yuko twabonye byibura kaburimbo yambukiranya karere atari amasegiteri amwe. Nta cyizere cyari gihari, ariko kuva muri 1996 uko igihugu cyagiye kiyubaka niko na Karongi yagiye itera imbere. Ndagira ngo mbabwire yuko nkurikije imihanda iri gukorwa, muhanda Rusizi
Karongi warangiye hagiye kubakwa umuhanda Rutsiro Karongi uzagira Rubavu ndetse ukaduhuza na Kongo hagiye kubakwa umuhanda Nyanza 2018 niba ntibeshye Karongi Nyanza cyangwa se Ruhango uzaduhuza na Bugesera ukaduhuza n'amayaga yose urebye ukitegereza Karongi zaba ari isangano navuga yuko ariko karere kazaba kari hagati mu gihugu neza umusaruro uturutse hose hagati mu gihugu uzaza kuri isoko ibyo byose rero biratanga icyizere ku ruhande rw'ubuyobozi natwe turi guharanira yuko umusaruro ugomba kwiyongera ariko noneho ukagira n'inyongera gaciro ndetse nanababwira yuko abakongomani bagenzi bacu baturanye bo hakurya basigaye bakenera isoko kugeza kuri isaha nta kintu bakivani wabo ariko nitwego tujya twoherezayo umusaruro kwa gatanu nibwo haba isoko ariko ndagira ngo mbabwire yuko bigira saa tanu ibyo abaturage ba Karongi bazanye hano muri isoko byose byarangiye byamaze kugera ku ijwi cyangwa hirya yaho akaba rero ari icyizere dutanga akaba ari icyizere kigaragaza ko tugomba gukora buri gihe tugashyiramo imbaraga tukongera umusaruro nyakwa ministre icyerekezo 2020 gishigaje imyaka ine gahunda y'imba turabukungu ishigaje imyaka ibiri gahunda ya guverinoma y'imyaka irindwi ishigaje umwaka umwe ibyo byose turi gukora kugira ngo tutazasigara inyuma intumbero yacu nk'abanyakarongi ni ukugira ngo dukore nkuko nari nababwiye tunoze umusaruro niki se ministre Kanimba ashishikariza abanyakarongi gukora mu gihe bazaba bamaze kubona ibi bikorwa remezo abacuruzi namwe muwe mwitegura uburyo muzakibyaza umusaruro ntibizuzwe noneho ngo nubwo ariko hano ujye usanga imiryango iraguhamagara aho kugira ngo usange huzuye abantu huzuye abacuruzi huzuye ibicuruzwa harahinduye mbega muri makeya ubuzima bw'aha hantu ku nyungu zacu twese mu rwego rwo kunoza inzira ubucuruzi bukorwamo Ministre Kanimba yijeje ko abayobozi b'u Rwanda n'aba Republika ya Demokarasi ya Kongo baganira ku nzitizi zigaragara muri ubwo bucuruzi ndetse bakazishakira n'umuti ariko anashishikariza abayobozi bari ku nkiko ko nabo bajya baganira na bagenzi babo bo muri Kongo ndetse yemwe n'abacuruzi ubwabo bakaganira ari n'ingorane bahura nazo iyo bambutse umupaka bageze Kongo nyinshi zinyuranye zishingiye ku miterere n'imiyoborere y'igihugu cy'abaturanyi rimwe na rimwe usanga hari igihe bitorohera abantu nk'aba ngaba bagikora bene ubucuruzi ariko aho ngaho turi kuganira n'igihugu cya Kongo ndetse nakangurira abayobozi b'uturere duhana imbibi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kujya bashyikirana na bagenzi babo muri Kongo bagakora amanama bakaganira ndetse n'abacuruzi ubwabo hagati yabo bakangurira yuko bagirana imishyikirano na bagenzi babo bo hakurya kugira ngo baganire y'abantu basabana bagashyirana gutyo n'ibindi bibazo nk'ibyo ngibyo bigenda bibangamira ubucuruzi hagati y'abaturage bigenda bivaho abikorera bo mu karere ka Karongi bo kugira ngo barusheho kubyaza umusaruro iri soko barifuza kubanza gukorera urugendo shuri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakareba ibikeneweyo akaba ari byo bibandaho nde twari twaratangiye kwisuganya dushyiraho itsinda ry'abantu bitwa ngo ntindashyikirwa kugira ngo twinjire mu bikorwa bigari muri uyu mwaka wa 2016 2017 ubu rero kuri iki gikorwa cya cross border tugiye kureba uburyo twadufatarije na karere hakurwa ingendo shuri hariya kwijwi ndetse nkumva byadufasha kugira ngo tumenye n'amahirwe ahari tumenye ibyo bo bakeneye nibyo natudukeneye ariko none ibyo banakeneye niba tutanabifite hano hafi dushobora no kubishaka mu turere tundi duhana imibiri cyangwa se n'uturi kure two mu gihugu cyacu ariko iryo soko ryaho tukaba twari haza binabaye ngombwa ndetse numva twakora n'ingendo shuri haba kuri Goma haba Ukavu mu gihe dushobora kubyumvika nyine na karere tubonye inyungu ariko inyungu yo ndumva ihari kugira ngo wenda twagura isoko mu gihe tubonye iryo kwijwi ridahagije tukaba twarebana n'andi mahirwe yaba hari kugira ngo twohereze ibindi dushore ku isoko ryo kuri Goma n'iry'Ubukavu muri iryo sura tuvuga mu ngendo shuri tuzakorana nabo
mu byo tuzaganira ubwo tuzareba uko umutekano wifashe tunanabiganira nyine kugira ngo nabyo bizadufashe ntabwo wakwishora mu bintu bidafite umutekano ku mutekano wa mbere aranavuga kandi ku mbaraga abacuruzi bafite zo gushora imari muri iri soko atari ko ntituzaheza n'abacuruzi bato bato dufite itsinda ry'abacuruzi bitwa indashyikirwa n'abacuruzi bafite ubushobozi mu karere turakisuganya twese kugira ngo noneho ibyo bikorwa bisaba imbaraga tubishoremo amafaranga ariko tutibagiye n'abandi bo hasi ku buryo dushobora kugirana na company kugira ngo wenda tworoshye imigabane ibe yagabanuka kugira ngo n'abandi bo hasi babacuruzi baciriritse nabo bagira amahirwe yo kuba bagirana none kuri ibyo bikorwa bizamutse ariko nanone bitabujije yuko nayo makoperative nayo tuzagerageza kugira ngo duhe amahirwe abantu bose babashoramari bahani wacu uko dushoboye abasanzwe bakora ubucuruzi nabo barabishimangira ugana nitwa nzamuta Daniel ndo umucuruzi uhagarariye abandi hano muri Karongi ushuru abacuruzi bacuruza ubucuruzi bw'amatungo ndetse n'imyaka kaba nkorera hano mu mugi wa Karongi turashimira ubuyobozi butuzana iki gikorwa hangaha icyo ni cyambere icya kabiri mbo twadufite imbogamizi mu bucuruzi twakoraga twazanaga amatungo twageza hangaha amatungo akabura kurara kwazaga tuzanye amatungo hangaha abatunza akabura kuryama ndetse akabura naho kurira kubera ko nta nyubako yari hangaha kuri soko risoko riramera ku cyambo ariko iyi nyubako ije ari igisubizo kuri twebwe abacuruzi ije n'igisubizo ku baturanyi b'abanyekongo baza guhahira hano mu Rwanda kuko bazabasha kubona ari twebwe abacuruzi tuzabasha kubona aho tubika amatungo tuzabasha kubona aho turyama mu gihe twazanye amatungo ku isoko tubashe no kubona aho twiyakirira ari n'abanyekongo bazabasha kubona aho biyakirira abashe no kubona aho gucumbika mu gihe byabaye ngombwa ko barara mbo ikindi cyiza cy'iri soko nuko abanyekongo bazaga baje kugura amatungo bakagura hano ku mazi bakeneye imyaka bakazamuka bakajya mu mugi ariko bizabafasha ko bagura amatungo hano ku mazi bibafashe ko bakenera n'imyaka nabo bakayibona hano ku mazi akazaga haha agahita ataha bizaborohera kandi bigenda gucyo clientele y'abakongomani ziyongera kubera ko ibicuruzwa bizaba bibegereye kubera ko iri soko twaba turikeneye ahubwo dufite impungenge z'uko bishobora kuzatubana ritoya ari twebwe ubwacu twaba turikeneye hari n'abandi bo hanze bumvaga baza gukora business hano Karongi ariko akabura aho gukorera bityo rero imiryango nimara kuboneka nta kibazo kirimo tuzakora abaturage baturiye ahazubakwa iryo soko nabo baravuga ko rizabagirira akamaro byanze bikunze nk'umuntu ushinzwe iterambere gukangurira abadamu bagenzi banjye kugira ngo bazatere imbere kubona umwanya wo kugira ngo babone umwanya wo gukora igikorwa cyo cy'ubucuruzi nk'uko nanjye n'ubundi muri iyi minsi ndi gutera imbere ngomba kubashishikariza yuko bagomba kuzaza tukajya mu iryo soko natwe tukaba twahabonamo umwanya abakure batadutanze ubundi twacuruzaga ku dusoko two ku muhanda cyangwa se imvura yagwa naba naranguye nk'inkoko imvura ikatunyagira mu isoko tukabura ahantu twugama ubucuruzi n'inganda mu iterambere ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda tinyuka nawe uhange umurimo w'ubucuruzi uguhesha agaciro kandi ukaguha inyungu hera ku ngero z'abandi ayo ufite yose watangiye murararitswe rero iki kiganiro ntikibacike aya mahirwe rero n'aya karere ka Karongi ariko ni nayo intara y'iburengerazuba muri rusange umukuru w'iyo ntara arashishikariza abaturage kongera umusaruro byaba mu bwinshi ndetse no mu bwiza kugira ngo bihaze ariko basagurire n'amasoko yo hanze nibyo koko iri soko ni rya Karongi icyicaro kiri muri Karongi ni byiza ko abaturage b'akarere ka Karongi barigirira ryabo mu buryo bubiri cyambere n'ukurifata neza iri soko rirajyaho amafaranga menshi icya kabiri n'ukurigirira ryabo baribyaza umusaruro byaba bibabaje koko abantu bavuye Kongo bavuye Burundi bavuye Uganda kuko bazaza kubera ko ubu nta kibazo dufite cy'imihanda abatazoroherwa n'umuhanda bazajya banyura mu nzira y'amazi bazaza rero icyo mbwira abanyakarongi nuko bakora ibintu byinshi kuko bagomba no gukora ibibatunga ubwabo ndetse bakabona no gusagurira isoko kuko nanone bakoze bike bakabizana mu isoko gusa twagira ikibazo ariko ubu ni uburyo bwiza tubonye bwo kugira ngo abanyakarongi biteze imbere
turagumye tubashishikarize abanyakarongi by'umwihariko ariko n'abaturage b'intara y'iburengerazuba bose turabashishikariza gukora cyane kuko tugurishiriza ibintu byacu twahabonye kandi soko rirahari abakiriya barahari kuko nanone ryubatse gutya akaburamo ibintu by'umwihariko by'intara y'iburengerazuba ntago byaba ari ibintu byiza. Icyo tugiye gukora rero ni ugutangira kureba iby'abaturage bajya bazanamo hano mu isoko ku buryo babyongerera ubwinshi ndetse n'ubwiza. Guverineri w'intara y'iburengerazuba kandi arashishikariza abashoramari gutekereza ku kijyanye na transport ijyanye n'igihe kugira ngo inzira z'ubucuruzi zirusheho koroha. Mu gufasha rero mu koroshya ubucuruzi n'ubundi ndagaruka ku bashoramari kuko ntabwo byashoboka hatari mu bwato kandi ubwato bujyanye n'igihe ushobora gutwara abantu benshi ndetse n'ibicuruzwa byinshi. Iri soko nk'iri naryo ubu ndakeka ko babonye harimo nanone opportunity yo kugira ngo abashoramari batangire batekereze kuri icyo kintu. Nibyo koko nk'uko ubivuze turacyafite ikibazo cya transport mu bwato amato aracyari makeya. Nagira ngo rero nshishikarize abahanga muri icyo gikorwa cyo kubaka ubwato ndetse no kubukoresha nabo batangire babitekerezeho kugira ngo bigendane. Minisitiri Kanimba arasoza avuga ku yandi masoko ari mu nzira zo kubakwa kimwe n'iri rya Karongi. Iminsi mike ya turatangira irindi soko muri Rubavu kuri Petite Barriere naryo rijya Congo. Hari isoko kuri Rusizi ya kabiri naryo twaboneye amafaranga ndetse n'isoko rya Nyamasheke naho hari ahantu hari ubucuruzi bwinshi buhanyura bugenda bujya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Hari n'andi masoko turimo kurangiza inyigo, hari nk'isoko rya Kagitumba, isoko rya Rusumo, isoko rya Nemba wambuka ujya mu Burundi uciye mu Bugesera. Ayo yose inyigo inyinshi zarakozwe, izindi zirimo zirarangira, ari nako tugenda dushakisha amafaranga yo kubaka uko tubonye amafaranga duhita dutangira amashansi. Ni programu ndende ntekereza yuko yego bizafata igihe kugira ngo tuyirangize neza ariko imaze gufatika. Ntitwashidikanya ko iyo ibikorwa remezo bigiyeho ubucuruzi bukorwa neza. Banyakarongi rero namwe mwese mukora ubucuruzi bwambukiranya umupaka hirya no hino aho u Rwanda ruhana imbibi n'ibihugu duturanye, mushishikarire umurimo mukora ubucuruzi bwa kinyamwuga, ubucuruzi bubungura kandi bukungura n'igihugu. Nshuti zacu rero bakunze b'ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, ikiganiro mutegurirwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Ngibi ibyo twari twabateguriye mu kiganiro cyo kuri iki cyumweru, ikiganiro kibanze ku bucuruzi bwambukiranya umupaka ariko by'umwihariko ahashyizwe ibuye ry'ifatizo ahagiye kubakwa ibikorwa remezo, ahagiye kubakwa isoko mu karere ka Karongi mu murenge wa Bwishyura, isoko bazajya bahahiranamo n'abaturage bo mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Tubashimire rero ku bw'umwanya mwafashe wo kudukurikira ariko tunabararikira ikiganiro cyo ku cyumweru gitaha ni ku isaha nk'iyi ngiyi. Byari ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere, mukaba mwari kumwe na Vincent Makani usanzwe akibagezaho. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere. Ubucuruzi n'inganda mu iterambere ni ikiganiro mugezweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda. Kibagezaho ibikorwa byose bifatiye kuri ya Minisiteri nk'urwego rushyiraho politiki, amategeko ndetse n'amabwiriza bigamije guteza imbere ubucuruzi n'inganda. Kibagezaho kandi amakuru ku bikorwa binyuranye by'iyo Minisiteri ndetse n'abafatanyabikorwa bayo. Muri iki kiganiro mushobora gukurikira uko ubucuruzi buhagaze bwaba bw'imbere mu gihugu, ubwambukiranya imipaka cyangwa hanze y'igihugu ndetse n'ubw'ibikomoka kuri peteroli.
Ikiganiro ubucuruzi n'inganda mu iterambere kivuga ku bucuruzi buciriritse bw'abanyamyuga n'abanyabukorikori gitinyura abantu guhanga umurimo ubucuruzi bw'inganda nto n'iziciriritse ubw'inganda nini zihakaza abantu benshi gushakira amasoko umusaruro ndetse n'amategeko agamije guteza imbere ubucuruzi no kurengera abaguzi.